Mugabo we nawe umenye ikinsetsa nawe watembagara atuzi kuriya ugiye ahubwo yaramperekeje. God have mercy upon us. Umurwayi wo mu mutwe yagiye kwa muganga mubaza uko amerewe, aramubwira ngo buri gihe iyo aryamye arota inkende ziri gukina. Imbeba eshatu zahuriye mu muheno maze zivuga imyato karahava, buri imwe yirata ku zindi uko ikomeye. Iya mbere ibwira inshuti zayo ubwo ikipe y'Ubwongereza y'umupira w'amaguru bari bamaze kuyihonda, Ubwongereza bugasezererwa mu gikombe cy'isi, kapitene wabwo Gerard yashatse gutembera mu mujyi wa Rio de Janeiro muri Brazil, yigira inama yo kwiyoberanya kugira ngo adahura n'abafana bakamuzomera, nuko yiyambika nk'umusaza afata n'agakoni, agisohoka muri hoteli ahura n'umugore ahita amusuhuza ati komera Gerard we. Gerard mu mutima we ati niyoberanyije nabi bamenye. Asubirayo agaruka yabaye umukecuru rukukuri, agisohoka nanone ahura na wa mugore ati Gerard bite byawe. Umujinya uramwica, yegera umugore atari ko se ko ntako ntagize ngo niyoberanye, uri kumenye gute koko? Umugore wawe ati vuga gahoro tutiraburiza ni ngewe Runi. Aha, we are come. Abagabo babiri bagiye gutega imodoka basangira basize, bayibona irenga, mbese amarembera irenga hirya gato, nuko bayirukanka inyuma, bombi bayigezeho umwe muri bo ayurira igenda, undi arasigara, ariko usigaye asigara aseka yatembagaye. Ubwo nabarebaga imbere yanjye, nuko mugezeho ntese aho kubabazwa nuko imodoka igusize ahubwo urimo guseka. Nawe ati wa mugabo we nawe umenye ikinsetsa nawe watembagara atuzi kuriya ugiye ahubwo yaramperekeje. God have mercy upon us. Umurwayi wo mu mutwe yagiye kwa muganga mubaza uko amerewe, aramubwira ngo buri gihe iyo aryamye arota inkende ziri gukina. Muganga ati ndaguha ibinini bikubuza kurota. Umurwayi ati muga uwo muti uzawumpe ejo kuko uyu munsi nibwo zizakinira igikombe. God have mercy upon us. Uyu mugabo we yacanzwe n'amasano maze bamujyana mu kigo cy'abarwayi bo mu mutwe Indera, ahantu mu gihugu cy'u Rwanda. Umugabo bamujyanye mu kigo bavuriramo abarwayi bo mu mutwe Indera, rimwe muganga umuvura abonye ko umurwayi atavuga amateshwa nk'abandi, aramubaza atese nkawe n'iki cyatumye bakuzana hano? Uwo murwayi ati ndakubwira. Aratangira ati nashatse umugore w'umusumbakazi, umugore usanzwe ufite umwana yabyaye ahandi, azana umwana w'umukobwa, bukeye data arongora uwo mukobwa. Ubwo umugore wanjye ababaye nyirabukwe wa data kandi ari we sebukwe, nanjye mbambaye sebukwe wa data, nawe ababaye umukwe wanjye, wa mukobwa namushyingiye aba nyirabukwe wa nyina, na nyina ahinduka umukazana w'umukwe we. Yarakomeje ati haciye umwaka wa mukobwa abyara umwana w'umuhungu, uwo mwana aba murumuna wanjye, aba n'umwuzukuru wanjye, nanjye nza kubyara umwana w'umuhungu, wa mukobwa data yarongoye aba mushiki we kandi ari nyirakuru. Wa mwana w'uwo mukobwa aba se wabo w'uwanjye kandi aba na mwishywa we. Umuhungu wanjye nawe aba nyirarume wa muramu wanjye kandi ari umuhungu wabo. Yunzemo ati none rero ndi sebukwe wa data, umuhungu wanjye ni muramu wa data kandi ari umwuzukuru we. Byongeye kandi uwo mwana arambyaye kuko ari musaza wa nyirabukwe n'umugore wanjye. Umugore wanjye ni nyogokuru kuko ari nyina wa mukadata, nanjye ubwanjye ndi sogokuru wanjye kuko mbyaye mukadata kaba n'umugabo wa nyogokuru. Uwo murwayi wo mu mutwe mu gusoza ati narabibata. Imbeba eshatu zahuriye mu muheno maze zivuga imyato karahava, buri imwe yirata ku zindi uko ikomeye. Iya mbere ibwira inshuti zayo iti turiya tumashu badutega ndagenda nkaba ari two nkoreraho pompaje iyo mbyutse. Iki turiya tumashu badutega ndagenda nkaba ari two nkoreraho pompaje iyo mbyutse. Iya kabiri iti buriya buroze badutega sumu ya panya, njye mbushyira mu ikawa yanjye buri gitondo, niyo mpamvu mubona mba nkomeye. Iya kabiri iti buriya buroze badutega sumu ya panya, njye mbushyira mu ikawa yanjye buri gitondo, niyo mpamvu mubona mba nkomeye, mba nanyweye ka kawa karimo sumu ya panya.
iya gatatu uko yagacecetse yo iti mwese nta gukomera kwanyu, ngiye kurongora injangwe, ahubwo ni vuba ntimuzabure muzabutahe. mwe murumva ari iyihe mbeba irusha izindi kwirarira? umwanya ni uwanyu wo gusubiza.